Tennis ni umwe mu mikino iri kuzamuka cyane muri iyi minsi mu Rwanda, by'umwihariko muri uyu mwaka u Rwanda rwakiriye irushanwa rya ATP Challenge Tour ryabereye bwa mbere muri Afurika yo munsi y'ubutayu bwa Sahara. Ni rimwe mu marushanwa menshi u Rwanda ruzakira muri uyu mwaka mu mukino wa tennis, akaba ariyo mpamvu twasuye ishyirahamwe ry'umukino wa tennis mu Rwanda tuganira na perezida waryo, ni Karenzi Theonest. Tukaba tugiye kumuha ikaze kugira ngo tuganire muri iki kiganiro byinshi ku byerekeye uyu mukino, gahunda bafite n'impamvu tubona barashyize imbaraga mu kwakira amarushanwa atandukanye. Ikaze Perezida. Murakoze cyane Tony. U Rwanda rurutse kwakira irushanwa rya ATP Challenge Tour, muri rusange ni irushanwa ryagenze gute ku nshuro ya mbere? Muri rusange twavuga ko irushanwa ryagenze neza birenze uko twabikekaga, cyane cyane ko ari bwo bwa mbere twari yagenze neza, nuko imyiteguro yagenze neza, imigendekere y'irushanwa nayo igenda neza, ndetse nabo twakoranye nayo muri ATP barabishimye, bashimye ibibuga byacu, aho facilite zose zihari, n'abakinnyi ubwabo nta kibazo cyabayemo. Muri make byarenze uko twabikekaga, kandi irushanwa rirangira nta kibazo kibayemo. Harababonye irushanwa riba, ariko hano n'umuntu wakwibaza ngo byanyuze mu zihe nzira kugira ngo u Rwanda rube igihugu cya mbere cyo munsi y'ubutayu bwa Sahara cyakiriye irushanwa nk'iri ngiri? Ikintu cya mbere cy'ingenzi, cyangwa umuntu yabishyira mu byiciro bitatu, impamvu ko u Rwanda ari rwo rwatoranyijwe. Icya mbere nuko tumaze igihe twakira amarushanwa asubira yandi buri mwaka. Murabizi neza yuko muri 2022-2023 twakiriye nk'amarushanwa 11 akomeye rwo ku rwego ruri hejuru, amwe ya ITF, amenshi yo muri ITF. Hari amarushanwa y'amakipe y'ibihugu y'abakobwa, twakiriye ibihugu 11 byo muri Afurika, twakiriye Davis Cup nayo ni amakipe y'ibihugu, ibihugu 8. Tubyakira byikurikiranya mu myaka ibiri, twakira aba junior, twakira ndetse n'irindi rinini ryaje kuvamo kubona u Rwanda ko ruzi kwakira rya Rwanda Open cyangwa M25. Ni ukuvuga ngo impamvu ya mbere ndetse n'abakinnyi n'abatoza n'aba officials bo muri ITF bose, nyuma y'iyo myaka ibiri twakira bene ayo marushanwa akomeye, babonye ko dufite akamenyero ko kwakira amarushanwa kandi tukayakira akagenda neza. Iyo ni impamvu ya mbere. Impamvu ya kabiri, u Rwanda rumaze kumenyera nk'igihugu cyakira amarushanwa mpuzamahanga kandi akagenda neza. Hari Bare Basketball Africa League imaze kumenyerwa hano mu Rwanda, hari cycling, ejo bundi hari na swimming, hari mbega n'akamenyero k'u Rwanda kwakira amarushanwa akomeye mpuzamahanga. Icya gatatu ni n'igihugu ubwacyo, imaje y'igihugu u Rwanda, ufite umutekano. Ikindi
uretse n'umutekano gusa ntabwo bigoye kubona visa yo kwinjira mu Rwanda. Indi mpamvu rero nuko n'igihugu cyacu gifite izina rifatika rigaragara ku rwego mpuzamahanga. N'iyo bagiye kure abakinnyi iyo bagiye kujyana mu gihugu runaka barabanza bakanareba n'amateka n'igihugu icyo ari cyo. So umutekano kwakira amarushanwa bikagenda neza no kwakira n'andi marushanwa mpuzamahanga nizo ngingo eshatu ubona zagendeweho kugira ngo baduhe irushanwa. Tumaze kwakira Rwanda Open M25 hari abakinnyi bavuye ahangaha bagenda bavuga neza uburyo irushanwa ryagenze neza. Hanyuma bihurira na yuko na ATP nayo ishaka kuzana iri rushanwa muri Afurika ngo abakinnyi bo muri Afurika bagire iri rushanwa hafi yabo batarinze kujya hirya no hino kuko ni ibintu bihenze cyane ku bakinnyi. So bahuriyeyo niyo feedback nziza cyangwa nibyo bitekerezo by'abakinnyi na ba officials bavuga neza u Rwanda bihuriranye n'uko bashaka kurizana muri Afurika batoranya u Rwanda. Muri make umaze kubimenyera dufite karandiriye y'amatumwa dukunze kwakira muri mwaka. Mu mpera z'ukwezi kwa kane hariyo aba junior bo ku isi nanone ibyo twita J30. Burya nituvuga umubare mujye mumenya icyo bivuga amanota utsinze irushanwa abona. So mu mpera z'ukwezi kwa kane hari iyo J30 bigere ngira ngo mu cyumweru cya mbere cy'ukwa gatanu. Mu kwa gatandatu tuzakira Beijing King Cup ryarushanwa y'abakobwa Africa Group 4 y'abakobwa ibihugu byo muri Afurika bizahurira hano mu Rwanda. Ni ibihugu 12 duteganya kwakira. Ibyo byo tumaze no kubikonfirima ko ari twe barihaye kuryakira, ubu turi mu myiteguro yabyo. Hanyuma mu kwa munani twongere twakira irushanwa ry'aba junior noneho J60 cyangwa J60 bivuga iki? Uko uzari tsinda azabona amanota 60 bivuga ngo biba byisumbuyeho mu bakinnyi haza abakomeye kurusha aba bandi ba J30. Hanyuma mu kwa cyenda twakire Rwanda Open M25. Twari tumenyereye ko twakira Davis Cup ariko uyu mwaka ntabwo tuzayakira. Impamvu baduhaye kandi iranumvikana, tumaze kuyakira kabiri byikurikiranya. Hari n'ibindi bihugu byasabiye iri region imwe n'igihugu kimwe ntibyahora bibyakira. Barabidusobanuriye nubwo babishakaga bati hareka duhe n'abandi amahirwe ko barabisabye. Ntabwo byasa neza u Rwanda buri mwaka. Byabaye umwaka wa gatatu twikurikiranyije, turabyumva turabyemera, ahubwo ikipe yacu ubu ngubu izasohoka igiye mu gihugu kizaba cyatoranyijwe. Ariko uretse n'ayo marushanwa rero mpuzamahanga, ayo mbabwiye ni mpuzamahanga, hari andi marushanwa turiho dutegura yo mu gihugu, national tournaments. Kuko burya kimwe mu bintu bituma umukinnyi atera imbere ni uko agira amarushanwa menshi. Gahunda rero iriho ni uko hari andi marushanwa atatu ane manini nayo tuzajya tugira buri mwaka. Ubu tugiye kwakira gutangira gutegura GMT izaba mu kwa gatanu. Tuzakira irushanwa ryo kwibohora, tuzaritegura turikore hano mu gihugu. Hanyuma hari n'irindi rushanwa rya Interclub Competition, hari ibintu dushaka gukora ngira ngo tugeze kubiganiraho. Tubabwira ko ikintu kimeze nka amaclub kujya ahura akagira amarushanwa muri kategori zose bizatera rero ingoga abatoza n'abakinnyi guteza imbere programu zabo z'abana n'abantu bakuru. So ayo ni atatu. Iyindi ya gatatu itarabaye nayo ihora muri gahunda zacu ni iy'intwari yahuriranye ni ATP 25.
ubwo rero niyo mpamvu itabaye hejuru rero y'amarushanwa nari maze kubabwira ya mpuzamahanga hari nayo ane azahoraho buri mwaka dushaka kugira manini ikiri umuntu yavugaho kuyagira manini kugira ngo mubyumve nuko mu baterankunga turiho dushaka turashaka ko twabona abaterankunga batanga amafaranga yisumbuye abakinnyi bagakina babona akisumbuyeho mu guhembwa kuzaba yatsinze cyangwa yarigiyemo ageze ku rwego runaka ayo marushanwa ane turashaka kuyagira manini muzayibona nitugira GMT nitugira iryo kwibohora mu kwa karindwi nitunagira interclub competition n'umwaka utaha tugatangira noneho ryari rya ry'intwari turashaka kuyagira amarushanwa ngiyo gahunda rero yacu y'umwaka Rwanda Open nayivuze M25 kunda mu kwa kindi zabo hari rero ayo mpuzamahanga mu kwa kane J30 mu kwa gatandatu Virgin King Cup mu kwa munani J60 ya ba junior ariko nanone ngira ngo urabikurikiranye bava mu bihugu bitandukanye byinshi babahanga hanyuma mu kwa cyenda twakire Rwanda Open M25 amarushanwa arakomeye yitabiriwe n'abakinnyi bakomeye biraza gusigira iki noneho federation ya tennis yasigira iki igihugu muri rusange hari ibintu bitatu nanone nakubwira bisigira u Rwanda mu iterambere rya tennis umukinnyi atera imbere ari uko agize amarushanwa menshi imwe mu mpamvu nyamukuru mubona twarashyize ingufu mu kwakira amarushanwa menshi ni ukugira ngo twegereze abakinnyi bacu aya marushanwa bayajyemo umukinnyi wacu kugira ngo ashobore kuzenguruka isi ajya muri aya marushanwa kuko ari byo bibateza imbere ni ibintu bihenze cyane birabagora rwose muzarebe nk'ubu ushobora gusanga hari umwana uzaza muri GSAT avuye mu Budage avuye muri Amerika na mikoro ariko iyo yabegereje hafi bagira amahirwe yo kuyajyamo niyo experience nahoze mbivugana n'abayobozi bo muri kati tugerageze tuyagire menshi mu karere ni urugero tuvuge niba umwana yarakiniye hano i Kigali i Burundi hari irindi Tanzania Kenya Uganda agashobora kuzenguruka hatagiye kure ku ingendo zo zirahendutse ikindi no kujya mu bihugu byo hanze uretse n'ubushobozi buke hari igihe binatugora kubera ibibazo by'amaviza so kuzana amarushanwa ni ukuyegereza abana bacu bari hano batarinze kujya kure bakagira iyo myitozo ikindi cya kabiri bikabavanamo n'izo mbogamizi z'amaviza kujya muri biriya bihugu so ni inyungu kuri twebwe kuko harimo n'iterambere rya tennis kuko abana bacu iyo bakinnye bibafasha gutera imbere icyo ni kimwe ikindi cya kabiri aya marushanwa iyo muyabonye ngira ngo mwabonye uko biba birimo amabije runaka abantu babaje mu gihugu barara mu mahoteli yacu bagendera mu mamodoka yacu abakozi bacu hano ngira ngo sinzi niba mwarabikurikiye nka dukoresha abana abanyarwanda batari hasi y'ijana muri buri turono ni ukuvuga ngo hari n'inyungu mu bukungu bw'igihugu sports tourism ni ikintu mubizi kiri muri politiki ya leta aya marushanwa rero iyo unagiye no gukora imibare y'amafaranga twatangije stade yabyo kuva twatangira ngo turebe economic impact hiyongeraho amafaranga angahe yirimo mugeze kubyumva no muri budget ya ministere ya Minecofin yuko hari n'inyungu zijyanye n'amafaranga zavuye muri izi siporo zikorerwa hano mu Rwanda so na tennis rero iriho iratanga umusanzu muri ubwo buryo ikindi cya gatatu bidusigira ni izina ry'igihugu na image y'igihugu kuko u Rwanda rugenda runamenyekana nk'ubu ngubu nk'iri rushanwa tuvuyemo rya ATP
hari abakinnyi bavuye mu bihugu 25. Abenshi nibo bwari ubwa mbere bageze hano. Utaruzi u Rwanda yararumenye. Twabatembereje mu rwibutso rwakorewe Jenoside yakorewe Abatutsi. Ababonye umwanya baratembereye, bamenye igihugu, abari bakize ukundi, imaje zabo zarahindutse. Nahoze nkubwira uburyo izi kamera zose zanditseho Kigali Rwanda ku isi. Ubwo iyi mikino yari iri ahangaha ku isi hose byari live ahantu hose babikurikirana. Ni ukuvuga ngo n'igihugu hari icyo cyunguka kuko abantu bagenda bakimenya, isura y'igihugu ikagenda iba nziza, bakagenda urabizi amakuru arasirikira mu buryo butandukanye, ariko iyo yiviriye ku umuntu wahageze akareba igihugu akakimenya ni ikintu kinacyo cy'ingenzi. Harimo inyungu iterambere rya tenisi mu bukungu no muri politiki, so bidusigira byinshi cyane. Warugarutse no ku iterambere rya tenisi, hari amashanwa kagiye tubona y'abakobwa y'abahungu, abanyarwanda bagiye bagerageza kwinjiramo, wenda narayanira kuri ATP Challenge Tour iheruka, ukabona ko ntabwo baraza kurenga amajonjora, ukabona ko amashanwa asa n'ari ku rwego rwabo. Muratekereza iki ku buryo noneho urwego rwawe rwazamuka, twabona ushobora kwinjira muri main draw anyuze wenda muri qualifiers, dore ko wenda guhita yinjira muri main draw byo bigoye? Ni ibintu bishoboka cyane kandi ntabwo byaba ari ibintu bisa neza kubona tuhora duya hostinga nta banyarwanda tubona bagira intambwe batera. Ibintu rero ntabwo ibyo dukora si bigomba kujyana n'ibyo uri buvuga. Ubu twatangiye gahunda y'abakinnyi twita ba elite muri kategori zose, guhera mu byiciro by'abana bari hasi y'imyaka 14 na 12, hagati ya 14 na 16, ndetse n'abasinia. Federasiyo yatangije porogaramu yo kubitaho. Nageze kukwereka bamwe bari hariya baba junior, bari abaho basore n'inkumi babonye bari hagati y'imyaka 14 n'16, nibo ejo ha tennis twe turabibona. N'abakuru babo rero basanzwe babandi muzi bakina muri Davis Cup team y'igihugu, n'abari hasi iyo ni programme dushaka guha mu myaka 3 iri imbere, hagati y'imyaka 3 n'5. Umuntu yabizeza ko dushobora kubona abana bameze neza. Iki kintu ni investment, wenda uvuga ishoramari, wenda ubyumvise gutyo. Tugomba gukora investment ireba kure. Hasanzwe hari izo programu zituruka muri Junior Tennis Initiative. Muri izo programu niho twatoranyije abana bagera kuri 14, hagati ya 14 ngirango bari muri ibyo byiciro nakubwiye, kugira ngo tubahe umwihariko wo kugenda tubazamura, kugira ngo vuba mu minsi itari ya kure tujye tubona abana bafite urwego rwiza bashobora no kugera kure. So icyo twabizeza ni uko muri federasiyo iyo icyo gitekerezo uriho uvuga ni ikintu twashyize imbere, tugiye kujya tugira izo gahunda, dutoranyamo abafite impano tukabitaho bakagira gahunda irambuye kandi ifite intego. Nkurikije ibyo mbwiye navuga ko ari progress cyangwa se ni ukuzamuka kwihuse cyane kwa tennis y'u Rwanda n'amashanwa mpuzamahanga mu gihugu mu gihe kitarenze imyaka 3. Twabonye Gakov ni umurusiya wakinnye na Djokovic mu irushanwa riheruka, yari yitabiriye hano. Hari andi mazina dushobora kongera kubona wenda bijyanye n'urwego rw'amarushanwa muteganya kwakira? Ndavuga wenda yari HP Challenge Tour ya 50, hari igitekerezo cyo kuzana iyisumbuyeho, yari ni G30, G16, birashoboka ko hari amarushanwa yandi yashobora kuzamuka? Wenda kuvuga inkuru itaraba kimomo byaba atari byo, ariko icyo nakwizeza ko ubuyobozi bwa ATP bwashimye imitegurire yacu, ndetse tunaganira nabo
tubabwira ko twifuza ko twagenda tuzamuka mu ntera tukava kuri 50 tukajya kuri 75 baratubwiye ngo bagiye kubitekerezaho kandi muribuka yuko no muri rushanwa hajemo abayobozi bakuru umuyobozi mukuru w'igihugu madamu nabo bagiranye ibiganiro nawe ariko bavuye ahangaha babonye iyo nkunga y'ubuyobozi bukuru ikomeye buriya ni ikintu gikomeye ni na message ikomeye babonye uburyo twateguye ibintu neza tubabwiye ko twifuza ko twazamura barubwira ko batubwira yuko bagiye kubitekereza ariko urebye ni kizere mfite nibyo bitaryo ba confirmer bishobora bitari bya byemezwa harubwo twabona ibirenzeho niyo mpamvu guya wenda kuvuga ngo mbi mishimangire mbyemeze byaba byaba atari byo ariko ikizere nge numva gihari kandi kinini ko dushobora kuva kuri 50 tukaba twajya kuri 75 kuzamuka k'umukino kuzamuka mu ntera mu kwakira amarushanwa bijyana n'ibikorwa remezo uyu munsi tubona hakoreshwa iki kibuga cyo muri PRS Kicukiro ni ekoloji ibikorwa remezo bya tennis birahagije iki kiraza kuba gihagije ku marushanwa mpuzamahanga u Rwanda rwakira bihagaze gute muri urwo ruhande ibikorwa remezo icyo nakubwira ni uko hari gahunda yatekerejweho kandi hari ubwo nabyo bishobora gukunda hano tukahagura ni ibintu nanone byavuye n'umwe umusaruro umwe w'ingenzi bavuye muri iri rushanwa kuko twanaganiriye n'abo bayobozi baratubwira bati uko mwifuza kuzamuka kandi nako n'ibikorwa remezo bikwiye kwiyongera ndetse baranavuga bati mushobora no kwakira ATP na WTA icyarimwe mufite ibikorwa remezo ahangaha ibyo rero twabiganiriye no muri ministeri twabiganiriye n'aba nanone hari icyizere cy'uko dushobora kubikorana hamwe na ministeri tukigira hamwe uburyo hano harushaho kugira facilities cyangwa infrastructure ikenewe yo kwakira amarushanwa uko agenda azamuka mu ntera ni kwa kundi umuntu avuga nk'uko nabikubwiye wenda umuntu yavuga hari icyizere yuko bishobora guhinduka tukabona hano hakarushaho kuba koko ahantu ho kwakirira amarushanwa mpuzamahanga hari ibintu turiho twigira hamwe na Minisiteri ya Siporo ku byerekeranye na hano icya kabiri wari uvuze uti ibikorwa remezo turivuza ko byagera hirya no hino mu gihugu dufite amakarabu afite ibibuga dukorana n'amakarabu kugira ngo bagerageze guteza imbere umukino wa tennis hano muri Kigali dufite amakarabu nka Cercle Sportif Nyarutarama Tennis Club Kanombe hirya no hino hari rero n'izindi ziri hanze y'umujyi wa Kigali nka Musanze Bugarama hose hari amakarabu imyitozo yakorerwa turifuza yuko rero haba ibibuga byinshi hirya no hino kugira ngo abifuza gutangira muri uwo mukino cyangwa abana dushaka ko batangira babigira babone aho babikorera ni gahunda yo kwagura no gushaka ibikorwa remezo hirya no hino icyo nababwira cyo ibibuga byo birahari ariko ikiba kigoranye ni ibibuga udafiteho kontrolu n'imicungire twabaruye ibibuga dufite mu Rwanda dusanga bigeze kuri 75 mu gihugu ariko bimwe biri ku mahoteli ibindi biri muri za institution runaka icyo gisigaye ni ukugira ngo dushake ukuntu twakorana na ba nyiri ibyo bibuga bakatwemerera gukoresha ibibuga byabo cyangwa nuko dufite porogaramu iyo porogaramu noneho tukayibereka nibaza yuko nabo baba bafatanyabikorwa batwemerera ko byakorwa
ibibuga birabonetse ariko nanone haraza kuboneka haraza gusabwa ababikiniraho uravuga haba mu bakiri bato haba mu bakuru kugira ngo tennis nayize kuba umuco kuri icyo ngicyo gahunda ni iyihe ibi bibuga mubona ahangaha ni ibibuga biri public iki bibuga hari club ihari yitwa Ecology Tennis Club yatangiye kurekrita abamambure ndetse no mu bakuru twebwe nta nubwo tukwiye no kubona ko tennis yasakara ari uko n'abamemba b'amateri babigize niba uri umubyeyi runaka ukaza n'umukino ubishatse igira ngo nkubwire amarushanwa ikintu yakoze mu kumenyekanisha tennis ni kinini cyane ntabwo byari bisanzwe turabona rero imibare y'abantu igenda yiyongera kandi bashaka no gukina tennis hano rero hari abamambure biyandikishije serikare hari abamambure ahantu hose nahuye hari amakrab hari amambure bagenda biyongera izi facilite rero ziri public umuntu yemerewe kuba yaza akabikoresha ariko nyine bikagira umurongo bifata nuko umuntu yinjiramo nuko umuntu akina tennis mu minsi mike nabasezeranya yuko ugiye kuba umwe mu mikino uyobokwa n'abantu benshi ukunzwe n'abantu benshi kuko hari gahunda dufite yo kusakaza mu bamateri mu bantu batandukanye mu bana mu mashuri iyo programu iriho hanyuma mu rubuga rw'imikino nayo yivugwa nk'uko football ivugwa perezida nigeze kubona interview y'umukuru w'igihugu mu 2011 perezida Kagame yavuze ko umukino akunda gukina ni tennis yego ni umukunzi w'umupira w'amaguru afatana na kipe atandukanye cyane cyane ikipe ya Arsenal ariko umukino we ni tennis kuyobora iyi federation noneho bivuze iki ntabwo ari igitutu noneho kuza kugira ngo n'abanyarwanda uwo mukino bawukunde nabo ndetse banawugiremo umusaruro ahubwo rero kuba nyakubahwa perezida wa repubulika ari umukinnyi wa tennis anayikunda n'ejo bundi yaraje hano muri finale kuri twebwe ntabwo ari igitutu ahubwo ni inspiration yo kugira ngo dukore cyane tennis irushaho gutera imbere sinzi inspiration yo mu kinyarwanda ari ryo jambo sindiza ariko twebwe byaduteye ingoga yo kumva yuko dukwiye gutanga umusaruro mu guteza tennis imbere ntabwo buriya ubutumwa ntabwo bugomba kuvugwa no mu bikorwa kuba yaraje ahangaha akicara akareba tukanaganiraho atubaza uko tennis imeze ndetse wumva ko noneho ari ahari kugira ngo ayishyigikire twebwe ntabwo ari igitutu ahubwo ni ingoga ubu ngubu ahubwo twebwe ni ukuvuga ngo byanze bikunze dukwiye gutanga ingufu zacu zose kugira ngo urwego twari tugezeho rurusheho gutera imbere cyane so ntabwo yego biradushyiramo nakwita wenda si niba ni igitutu uravuga pressure nicyo gitutu simbizi ariko twebwe ahubwo byaduhaye ingufu zirenze izo twari dufite gukora ibishoboka byose tennis nayo ikaba umukino uri ku rwego rwo hejuru hari abantu batabyumva ko umuntu ashobora kumva ko umuntu yabaye umukinnyi wa APR yabaye umukinnyi se wa Rayon Sport bakumva baramuhemba tennis namo harimo amahirwe nayo byonyine ufashe nk'urugero rwa nomero ya mbere ku isi iyo akinnyi utuntu akayitsinda bigera mu 3 million z'amadolari cyangwa enye hagati aho naho haba harimo amafaranga arimo so nayo irahemba iyo wabishyizemo wabigize umwuga irahemba ikindi cya kabiri n'urugero rw'aha ngaha rwa ATP Challenge utarinze kujya hejuru umukinnyi watsinze turunwa ya mbere yataye 5,500 by'amadolari yewe n'uwagiye muri taburo akanatsindwa yatanye amadolari 800 muri turunwa zombi
So harimo rero guhembwa ikindi cya kabiri hari abana bacu bamaze kujya muri za universite zo hanze kubera bafite buruse za tennis duhere kuri ba Berthe Karenzi hari n'abangaba babonye bana bane babonye admission muri za university bategereje visa zo muri America aba bari muri training center yacu hano iyo bitaguhiriye ngo ube umukinnyi mpuzamahanga wabigize umwuga ngo ubone ayo mafaranga navugaga ushobora kujya gukinira university bikagufasha kwiga kandi unakina ushobora kuba umutoza nabyo bitanga amafaranga ushobora kuba umusifuzi babandi ubona ahangaha amafaranga ngo nk'urugero babasifuzi bari ahangaha mwabonaga mu ntebe muri ibyumweru bibiri hari watanye $5,000 by'amadolari babana mwabonye ba line judges ahangaha batanye amafaranga nabo harimo amahirwe menshi atandukanye uretse yuko na sport ifite n'akandi kamaro ku buzima bw'umuntu inafite n'akandi kamaro ko kutuma umwana atajya mu biyobyabwenge mu nzoga muri za mu bintu byangiza ubuzima bwabo harimo inyungu nyinshi muri iyi siporo so nibyo navuga nti dushishikarize ababyeyi dushishikariza abana bato amahirwe ntabwo ari mu ishuri gusa ushobora kubifatanya byombi ntawamenya aho amahirwe yaba azaba ari so ni hano ukuntu hari hameze mu myaka ine ishize ariko reba infrastructure ukuntu itangiye kwaguka n'ibintu n'ibikorwa runaka n'inyungu zigenda zizira igihugu so tennis nagira ngo icyanyuma wenda ni no gushishikariza abaterankunga nabo babifitemo amahirwe kiri no mu mbogamizi ariko uwakubwira ko ubu ngubu kubera EATP hari abaterankunga batangiye kugira ubushake batangiye kugira interest yo kuza gufatanya natwe so nabo bayibone yuko babifitemo inyungu urugero narukubwiye yiturunwa mwabonye yari ahanga yarebwaga ku isi yose live streaming so niba hari urugero canal box yaduteye inkunga yagaragaraga ku isi hose yari live streaming ngira ngo murabizi ntabwo ngomba kubisubiramo haba kuri RBA haba ku binyamakuru byandikwa ko bateye inkungana nabo rero tubashishikarize kuba part of this game ni ibyo ngira ngo nakongeraho mu byo tutari twashoboye kuramburaho ariko ubufatanye burakenewe ubu dufite ubufatanye bwiza n'inzego zo hejuru inzego za leta bamaze kumva kuri uyu mukino nawe ari umwe muri ya yindi minini dukunze kubona ya football basket so inzego zose guhera kuri igihugu inzego za RDB minisiteri ubu hasigaye private sector na tennis uwashaka yaza tugatangirana iyi nzira igiye kuyishyira ku rundi rwego mu gihugu cyacu murakoze cyane turabashimiye